Bahaye ikaze wowe udukurikira kuri uru rubuga, Imana iguhe umugisha. Urubuga ni urubuga rw'imbaraga z'ibimera. Imbaraga z'ibimera, Imana yaradukunze, irangije kudukunda rwose, iduha n'ibizatuma tuba mu isi. Yimeza ibyatsi, ishyiramo buri kimwe cyose gishobora gutuma umuntu abaho. Ariko aha abantu, Satani yagwiriye isi, abantu baba babi. Bityo rero havaho kujya dupinga Imana uko twiboneye. Nta cy'umumaro, nta cy'ubusa rero Imana yaremye cyo gutabwa, bityo tuguma dushakisha icyatuma umuntu agenda arushaho kugira ubuzima buzima, ndetse akanamenya n'impamvu y'icyatumye icyo kintu kibaho. Uyu munsi wa none rero ntabatindiye, nzanye akantu Imana yaremeye abantu, ikaremera abantu bose rwose, gashobora gufasha umuntu mu buzima. Wowe unkurikiye, hari aho bigera bikananirana, ukaba wakiyambisha nyine ibyo Imana iba yararemye. Uyu munsi wa none rero turareba ikintu gishobora gutuma amenyo yawe agarukana umwimerere wayo dukoresheje ibimera. Uyu munsi wa none turarebera hamwe iki cyatsi. Niba mukizi mumbwire iki cyatsi iki. Iki cyatsi gikunda kumera mu misozi miremire, mu bitwa byo hagati, ndetse ahantu hadahingwa cyane. Iki cyatsi kigomba kiba gihari ahantu ku migezi, ku nkuka z'imigezi, aha iki cyatsi wakihasanga. Iki cyatsi bacyita ikarwe. Ikarwe rero ni icyatsi, iki nicyo Abanyarwanda ba kera bakoreshaga, amenyo yabo agahora ari urunyange, amenyo yabo agahora ari urubogobogo, amenyo yabo agahora atapfa gupfumuka nk'ay'ubu ngubu yishwe n'ibisukari n'iki. Amenyo yabo yahoraga ameze neza, ishinya ryabo ntiryarwaraga uko ryiboneye, babaga bafite amenyo meza kandi akomeye, yabaga ari amenyo adapfa kubora. Mujye mubitegereza abakiriho, ugasanga umuntu afite nk'imyaka 80 aracyafite amenyo yose, aracyafite amenyo y'umweru, nta na rimwe ryapfumutse, nta na rimwe rihomye, nta na rimwe rigize gute. Iki cyatsi ukuntu bagikoresha, uragenda ku gihuru, ku gisambu aho kiri, murakibona, ugaca amababi yacyo, uca amababi akomeye yacyo. Amababi akomeye ni aya ngaya aba atangiye guhinduka, ugaca amababi 1, 2, 3, 4, 5. Amababi 5 arabaye, amababi 5 arabaye. Aya mababi 5 ashobora kugukorera igikorwa cyawe cyose akayarangiza. Aya mababi 5 urayafata ukayegeranya gutya, ukayegeranya, ukayegeranya. Si amababi 5 ngayo. Ugashaka amazi asukuye nk'ayo wanywa, amazi yo kunywa meza, ukayoza, ukayoza amababi 5, ukayogesha amazi meza. Wamara kuyoza, Ukayazinga gutya. Muri kumva ukuntu avuga nk'igipapuro cyangwa se nk'igisashi. Ukazana irindi babi ry'imfabusa rya gatandatu. Nimvuga amakoma bamwe ntabwo bayazi, nta nubwo bari buyumve. Ukazana ibabi rya gatandatu ugapfunyikamo, ukazingaho akadodo, hanyuma ugaterera hehe? Mu mazi abize, kugira ngo uku kuntu kimeze nk'igipapuro gihwame cyorohe. Cyangwa se ku bantu bacana ku mbabura, ugafata buri babi ukarambika ku mbabura, ku makara nyine ari kwaka, rigahonga kababuka, hanyuma ukazinga. Abantu bacana keto, urafata ibabi ukagenda ukomeka ku cyuma cya keto, ndavuga ariya mabinika bacomeka, ukayazinga umaze kuyababura. Wamara kuyazinga umaze kuyababura, ukaza singuku ugashinyika neza, ugashinyika amenyo yawe neza, ukegeranya amenyo yawe ugashinyika, hanyuma ukagira gute? Ukoza. Koza neza. Wamara koza ukinyugurisha amazi meza, ugacira. Ibintu biba byarahatiye ku menyo yawe bimeze nk'ibibati, bivaho. Ya menyo yaboze atajya acya, yarabaye umuhondo, yarahatiyeho ibintu biri nk'ibivuta, nabyo bivaho rwose, urabicira bivaho. Iki cyatsi ni icy'abantu ba kera bakoreshaga, ugasanga nyine amenyo n'ishinya yabo ari nzima, nta hantu yigeze yangirika, atari nka kumwe dusigaye tuborosa. Umuntu akaborosa, burya hari n'uburyo biborosa, umuntu akaborosa ugasanga ishinya kugira ngo imanuke ipfuke iryinyo yarazamutse, iryinyo rigasigara ubona n'umuzi waryo. Biterwa n'iki? Biterwa n'akaroso. Akenshi uturoso tuba tutari twiza, utwo turoso tutuma aho kugira ngo ishinya yegere iryinyo ahubwo ikasama, nabyo ni uburwayi. Abantu bakoresha utu twatsi rero ntabwo ishinya yabo yangirika, ahubwo usanga imase ku ryinyo neza neza neza, bitewe n'imbaraga Imana yashyize muri iki cyatsi kugira ngo gifashe abantu mu koza amenyo yabo. Amenyo yajonjogotoye haba hari ibiba bibura, ariko nkeka ko ibintu bikoze iki cyatsi biri mu birwanya amenyo, ko cyoza iryinyo neza, iryabaye umuhondo riba umweru, iryagiyeho cya kintu kimeze nk'ibati cyangwa nk'ikibuye ukoraho kigataruka, nacyo kirahunguka. Bimwe tujyana kwa muganga akajya kubitisha akantu cyangwa agashyiramo akantu kameze nk'agaforeza, akajya akuba ku ryinyo, ukajya kubona ukabona turamanyuka. Iki cyatsi rero kibikuraho. Dore iki cyatsi ni ingenzi mu buzima, iki cyatsi ni ingenzi abantu, urubyiruko muri kuvumbura muri ino minsi, muri gukora ubushakashatsi muri ino minsi, mugikoreho ubushakashatsi, mu minsi iri imbere tuzabone mwakituzaniyemo produit fini, ikintu nyine cyihariye cyo gukubisha amenyo yacu. Imana ibahe umugisha. Iki kintu rwose, iki cyatsi mukirebe mukiteho, hanyuma muzatubwira, muzanyandikire muri komanteri mbazanire n'ibindi. Murakoze, murakoze cyane. Bye, nahejo.